Yesu ashimwe, igitondo cyiza, amahoro y'Imana abane namwe. Mbifurije wikendi nziza. Uyu ni umunsi wa gatandatu usoza icyumweru. Kugira ngo tumaze iminsi dusenga Imana, n'uyu munsi rero tugiye gukomeza dusenga Imana, ariko ndagira ngo uyu munsi dusenga Imana tuyishimira ko yabanye natwe muri iki cyumweru gishize ikaturinda. Ngira ngo buriya guhera ku wa mbere kugeza uyu munsi wa gatandatu, hari abantu bamwe na bamwe baba bamaze gukurwa mu mubiri, baba bamaze kugera ahacecekerwa, bakoze impanuka, bazize uburwayi, bazize ibindi bintu bitandukanye, ariko twebwe Imana iracyaturinze. Rero ni ishimwe rikomeye ko dushoje iki cyumweru turi bazima, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Reka dusome ijambo ry'Imana, ntabwo nshaka gutinda cyane kugira ngo turusheho kunezezwa n'iby'Imana yaduteguriye. Zaburi 105, dusome ijambo ry'Imana. Zaburi 105 iratubwira ngo nimushimire Uwiteka, mwambaze izina rye, mwamamaze imirimo yakoze mu mahanga yose. Haleluya! Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nimushimire Uwiteka, mwambaze izina rye, mwamamaze imirimo yakoze mu mahanga yose, mumuririmbire ishimwe rye, muvuge imirimo itangaza yakoze yose. Imana ishimwe kandi Imana itugirire neza. Nawe ufite ishimwe y'iby'Imana yakoze, ufite ishimwe y'imirimo itangaje Imana yakoze ku buzima bwawe mu myaka umaze, mu gihe umaze uhumeka. Utekereza ko hari urugendo wagendanyemo n'Imana, cyangwa se hari iby'Imana yakoze ku buzima bwawe. Buriya akenshi iyo usenga usaba udafite amashimwe y'iby'Imana yakoze, biba bigoye, ariko iyo usenga ufite amashimwe y'iby'Imana yakoze, birushaho kuguha imbaraga. Rero mureke dukunde gushima Imana, mureke dukunde gushima Imana. Nimba hari icyo Imana yakoze, nimba hari icyo Imana yakoze mu buzima bwawe, nimba hari icyo Imana yakoze kuri wowe, nimba hari icyo Imana yakoze muri famiye yawe, nimba hari icyo Imana yakoze ku bana bawe, ku nshuti zawe, ku mugore wawe, ku bavandimwe, ku babyeyi bawe, atuza akamubwira Imana ati Imana warakoze. Ijambo riratubwira ngo nimushimire Uwiteka, ngo mwamamaze imirimo yakoze mu mahanga yose. Nawe iki gitondo wongere utekereze ku neza y'Imana, wongere utekereze ku by'Imana yakoze ku buzima bwawe. Imana ishimwe kandi Imana itugirire neza. Imana ishimwe ko ikiturindiye mu buntu bwayo. Imana ishimwe ko ikiduhagaritse mu buntu bwayo. Imana ishimwe. Haleluya! Iki ni igitondo kidasanzwe, ni igitondo cyiza cy'umugisha. Buriya nta muntu n'umwe udafite ishimwe y'iby'Imana yakoze, kuko no kuba uhumeka byonyine nabyo ni ishimwe rikomeye. No kuba uhumeka nabyo ni ishimwe rikomeye. Rero nshuti z'Imana, mureke dukunde gushima Imana, mureke dukunde gushima Imana, kuko uzarebe n'umuntu iyo umukoreye ikintu ntagushime cyangwa se nagushimire, rimwe na rimwe hari igihe bikubabaza. Abantu usanga bakorera abandi neza kugira ngo babashimire, kugira ngo babashimire. Rero ni byiza ko natwe dushimira Imana ko hari ibyo yakoze ku buzima bwacu. Imana yararwaye, Imana iragukiza. Wari udafite akazi, Imana iguha akazi. Wari wambaye ubusa, Imana irakwambika. Nubwo uyu munsi byaba bitarakunda, ariko ejo bizakunda. Nubwo uyu munsi byaba bitameze neza, ariko ejo bizamera neza. Rero nshuti z'Imana, ndagira ngo dufatanye muri iki gitondo, dushimire Imana, tubwire Imana ati Imana warakoze. yakoze. Ndagira ngo usubize amaso inyuma, wibuke ukuntu Imana yagiye ikurwanirira, wibuke ukuntu Imana yagiye ikurinda, wibuke urugendo wagendanyemo n'Imana, wibuke uburyo wabanyemo n'Imana. Nurangiza ubwira Imana ati: Mana, hano warandengeye, hano warandinze, hano wabaye mu ruhande rwanjye, ndagushimiye. Ubundi ubwira Imana ati: Mana, warakoze, warakoze, warakoze. Mana nziza, Mana ikomeye, Imana y'ubutware, rotasa labone sitaya mandone kosharabo, uri Imana igira neza, uri Imana y'ubutware. Iki gitondo turagushimye, tugushimiye ineza yawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye imbabazi zawe zitarondoreka. Urakoze Mana, waratwimanye, waraturinze, turwaye waradukijije, twambaye ubusa waratwambitse, dushonje waratugaburiye. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Twabonye ineza yawe, twabonye urukundo rwawe, tudafite akazi waduhaye icyo gukora. Uri Imana igira neza, tuzanye amashimwe tugushima. Ijambo riratubwiye ngo nimushimire Uwiteka, ngo mwamamaze imirimo itangaza yakoze. Natwe tuvuze ibyo wakoze ku buzima bwacu. Warakoze Mana, twabonye ineza yawe. 2024 waraturinze, twabonye ineza yawe, twabonye uri Imana ikiza, twabonye uri Imana ikora, twabonye uri Imana ifite imbaraga, twabonye uri Imana ifite ubutware, twabonye uri Imana ifite ubushobozi. Iki gitondo nyaguhora ku ngoma Imana, tunejejwe no kugushima, tunejejwe no kuvuga amashimwe yawe. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Nyaguhora ku ngoma Imana, komeza ubane natwe, komeza utugirire neza, komeza utwambike imbaraga, kandi nyaguhora ku ngoma Imana ukomeze urema amashimwe mu mitima yacu. Mu izina rya Yesu, abo bitaremera reka byemere, abo bitarakunda reka bikunde, abadafite akazi baremera icyo gukora, abarwayi reka ubakize. Uri Imana ikiza, uri Imana ikiza, uri Imana ikiza, uri Imana ikiza. Nimba wumva urwaye, fata ahantu urwaye ubwira Imana ati: Imana, ndagushimiye kunyijije. Uri Imana ikiza umugongo, rotasa labone staya. Uri Imana ikiza, uri Imana y'imbaraga, uri Imana y'ubutware, uri Imana y'ubushobozi, uri arokotere bone staya manone koshala bone staya. Uri Imana ikiza, uri Imana ikiza sida, uri Imana ikiza kanseri, uri Imana ikiza umugongo, uri Imana ikiza umutwe udakira, uri Imana ikiza, nta ndwara n'imwe yakunanira kuko urashoboye. Izina ryawe Imana rihabwe icyubahiro. Reka Uwiteka Imana tugushime kuri Imana ikijije abarwayi, tugushime kuri Imana itanze urubyaro, tugushime kuri Imana igize neza, tugushime kuri Imana ihaye ababyeyi kubyara neza, tugushimiye kuri Imana itanze umugisha. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Pfubya abapfakazi bafite hepfo no haruguru, abababaye bose turabasengeye. Reka Mana bahumurizwe n'ijambo ryawe. Uri Imana igira neza, uri Imana y'ubutware, turagushimye kuko uri Imana idahinduka. Cyubahiro no kunesha n'ibibi byawe, mu izina rya Yesu Kristo tugushimiye ko udukunda kandi utwitaho, mu izina rya Yesu, amen. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Ndagira ngo mbamenyeshe ko ejo ku cyumweru ubwo ntago tuzasenga mu gitondo, ubwo tuzongera gusubukura ku wa mbere, hanyuma ku wa mbere dukomeze twongere dusoze ku wa gatandatu nk'uko byari bisanzwe. Rero nshuti z'Imana, ndakwinginze kugira ngo iyi voice ujye uyisangiza abandi, ikoresha link kugira ngo abantu bakomeze bumve ubutumwa bwiza bw'Imana. Rero Imana ibahe umugisha, mbifurije weekend nziza, mbifurije amahoro y'Imana, kandi iyi audio ujye uyisengeramo, ujye ufatanya nanjye dusenga Imana, ujye ufatanya nanjye twumve icyo Imana ivuga. Imana itugirire neza kandi Imana itwambike imbaraga. Mukomeze mugire weekend nziza, ubwiza bw'Imana bubane namwe. Shalom, shalom, shalom.